pipi. Hatuele one pipi, move out of the way. Nimechoka kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home. I am missing my baby. Kwa Ernest Tuyishimire uno mu giwa Kigali mu karere ka Gasabo ndubatse nkaba mfite umwana umwe n'umugore umwe ndango hari birasobanutse muzika ngiye kureba igihe yatangiye kunyinjiramo bisa naho hashize igihe natangiye gukora indirimbo mu mwaka wa 2005 ariko icyo gihe narazandikaga gusa bikaba ari ibintu biraho ngaho tukira abana tukiga muri turongome ya birangiriraho ngaho ariko impano yarakomeje imbamo paka igihe izamutse so muri uku kwezi gushize ubwo ni mu kwezi kwa 9 nibwo nakoze indirimbo yanjye ya mbere muri studio mu rugendo rwa muzika ngirango hari ndahera ku ndirimbo ya mbere nakoze nabashe gukora muri studio nahereye ku buzima bwa buri munsi tubamo usanzwe ngiye nkora muri mu mushinga ushinzwe kuzamura ireme ry'uburezi mu cyongereza ndetse n'imibare iyo programu rero ikaba ikorana n'ibigo bya leta ndetse n'ibigo bifashwa na leta kubw'amasezerano ubwo rero bitewe n'akazi duhoramo kandi n'icyo mbona ngomba gukora muri sector ya education yabaye ngombwa ko nkora indirimbo kugira ngo mbashe gukebura abantu bamwe na bamwe bakora icyo bakwiye gukora bijyanye no kuba bafasha abana kugira ngo babashe gutera imbere muri gahunda zijyanye n'imyigire hirya y'ibyo rero umuziki ndawukora nkora n'umuziki hari indirimbo mfite zanditse n'ubwo zitarara basha kujyanwa muri studio ngo zikorwe zigere ku bantu babashe kuzimenya ni indirimbo rero nazo zishobora gufasha abantu muri entertainment nanone zikaba indirimbo z'urukundo zishobora kuba zafasha abantu bakundana kwiyumvamo urukundo rwa nyarwo cyangwa se kurushaho mu bantu bafite mu by'urukundo iri rushanwa rero nararikunze nsaba ko abantu bajya baza bafite ibintu byiza bakeneye kwereka abantu bakaba bafite intego kubera ko ibyo byose iyi ni gahunda nziza ni initiative nziza noneho ngira ngo hari umuntu afite ibintu yatekereje gukora ahura n'inzitizi nyinshi cyane so icyo nasaba abantu rero ni uko twabasiriye umuntu akaza yiteguye yarangiza akerekana ibyo ashoboye nuko nyine nk'uko mwagennye kuba mwafasha umuntu ngira ngo hari byaba ari igisubizo inzozi za buri umwe abazareba aya mashusho rero icyo mbasaba ni ukunshyigikira icyo ni kimwe ikindi ni ugutangira kurebera hafi activite za Isango star kuko ubu ngubu ni abantu twungutse ni umuryango twungutse kandi ugamije iterambere ryacu n'iterambere ry'abanyarwanda muri rusange so icyo nasaba abantu rero ni ukureba iyi videwo kandi bakumva ubutumwa buri buze gutambuka nuko asigaye nabo bakajya bagenda babasha kudufasha mu bushobozi bwabo ngira ngo nicyo nabasaba Hatuele one pipi, move out of the way. Nimechoka kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home. I am missing my baby, hello baby. Natamani niwe nyumbani, nimekwama hapa njiani. Kuna jam baby, hello. Ndirimbo yanjye ndaririmba indirimbo nakoreye uburezi yitwa ireme ry'uburezi
uburezi nitubugira ubwacu bukaturaza inshinga nta shiti ireme ry'uburezi rizashinga imizi ireme ry'uburezi rizashinga imizi ni dufatanya mu burezi twabarimu n'ababyeyi abayobozi n'abikorera aba bana nitubafatirana ugana tubatoza inzira y'imyigire ikwiye bakwiye gucamo nibamara gukura bazayigumamo nta shiti ireme ry'uburezi rizashinga imizi ireme ry'uburezi rizashinga imizi nitumenya ko ntawe uvuka yuzuye ingobyi ko nizibika zahoze mu magi kw'aba bana bashobora guhinduka ibikomerezwa by'ahazaza kwiga kwabo kwimirijwe imbere ntawuhejwe mu masomo nta shiti ireme ry'uburezi rizashinga imizi ireme ry'uburezi rizashinga imizi nitumenya kw'amashuri y'incuke icyiciro cya mbere cy'amashuri abanza ari muri remezo mu musingi w'uburezi mu mwihariko w'imyigire duhereye ku makayi abana batorezwamo kwandika mu nganda nituyakora abacuruzi tukayamenya hirya no hino akahagera buri mwana akayagira nta shiti ireme ry'uburezi rizashinga imizi ireme ry'uburezi rizashinga imizi nitumenya kw'amashuri y'incuke icyiciro cya mbere cy'amashuri abanza ari muri remezo mu musingi w'uburezi mu mwihariko w'imyigire duhereye ku makayi abana batorezwamo kwandika mu nganda nituyakora abacuruzi tukayamenya hirya no hino akahagera nta shiti ireme ry'uburezi rizashinga imizi ireme ry'uburezi rizashinga imizi natwe ababyeyi nitumenya ibanga ryo gufatanya kurera ntitugetereriyo ntiduharire mwarimu kwiga kw'abana bacu kugakomereza mu rugo tubabaza tuti ku ishuri mezi ki hari icyo mwanditse mu ikaye inyereke imbere ujya wita ku masomo ibi nibituraze inshinga nta shiti ireme ry'uburezi rizashinga imizi ireme ry'uburezi rizashinga imizi natwe abarimu nitwibera mu mpaka zubaka ku myandikire idacanga abana twibaza tuti integanyanyigisho iteganya iki karikiramu iteganya iki ku bijyanye n'imyandikire ese yaba ari karigarafi kugira ifona kurusive rayitingi cyangwa purinti rayitingi nitwita ku nyandiko karikiramu dusaba buri wese ntagire inyandiko ye inyuguti zikaba zimwe mu mboni z'abana bagitozwa kwandika nta shiti ireme ry'uburezi rizashinga imizi ireme ry'uburezi rizashinga imizi uburezi nitubugira ubwacu bukaturaza inshinga nta shiti ireme ry'uburezi rizashinga imizi ireme ry'uburezi rizashinga imizi
Isango Talent Promotion. Niba wifuza gutorira umuhanzi kugira ngo abashe kwegukana irushanwa wa sharinga ndetse ukamufasha kureba video ye, kanda like, sharinga, wibuke no gutanga ibitekerezo kuri iyo video.